tigitsi yongeza Rwanda exio. Ubari gikoduru gikije Rwanda ex. Eh gotaje kugenza ngo Rwanda waraje. Eh. Twumvaga Rwanda waraje ariko yari narenze. Mhm. Bagenda nyine baraduha ibyakurikiye nabyo nzi mu gitondo. Wowe nuko uvuga ngo baguhaye icupa bati inwa. Eh no mukoga nawe nasanze mu gitondo. Mhm. Gitondo byuka no. Wisanga uri warayaho ngaho. Eh ndi kubabara. Yewe. Ubugoryi bw'abana nayo nta n'ugwagenda ngo ubwire umubyeyi. Ndumva ryibagiwe. Hari amasengesho ya nijoro ninjye nabwirizaga. Warabwirizaga? Fofo dancer? Yego. Hehe. Mureperi. Hano igikoni. Uri umukobwa nyine. Wowe nigeze kubona aho abantu bateye comment avuga ati ndakibuka ka foyi b'igikondo. Hano hepfo mureperi. Ukabwiriza? Twaraga amasengesho tubwiriza. Nicyo ntajyamo niba turi niba turi nazigiyemo nk'inshuro ebyiri gusa. Hari nzi gusirimba. Ariko nateraga n'amakora atarenze. Uziko twarangizaga amateraniro bakama ati. Nakajya gukora swibuka se. Karagakora se bankundiragaho. Ako sinzi niba kakinabaho. Gusubwo twakaritse. Reka tukaririmbe. Uretse gato musobanurire. Niko byumva. Njyewe nambaye gutya. Kubyumva ndaje ndabikweretse ku mugaragaro. Kuyu nguyu yari wefo. Undaragiye ashizemo za rumbiya cyangwa se aritandiye simbizi. Uraje uravuze uti uriya ni uri mu gakiza. Arimo aranigenwa gutya. Ari muri bavugira umutima umushiha wamwishe n'ijinyore. Cyangwa afite cyangwa se yigiriye mu rusengero kugira ngo yibonere umugabo bite byawe ariko. Nesura aho ngaho kure urimo nandika uti fofo warananiranye kandi hano no harundi wandika ngo ushatse ngo waza ukagarukira Yesu Mana ikiranuka wagumye aho hantu uri ukiberaho neza sibyo ukagumana n'uwo Yesu wawe ukareka gutesha kujya kucira imanzi utazi ko nanjye mfite aho mvuganira nawe bitazarangira nkusize mukozi wima yose fofo natanga badia kwa ni mwijuru singaho ndimo ndabivugira uwumva mbesha nashyira comment tuvugisha ukuri protocol urarahira ko abantu hatarimo nzana nzatanga birashoboka bareke imana ikora akazi kayo mureke gukora akazi k'imana ntiyumva mureke gushyanuka genda ujye kurwana n'umuzigo wawe ibaze mwijuru dusanze hibereye bafofona ba Shadiba yo tayari ahubwo uriya tuzagenda dufatanya tugasanga we na Shadiba muriyo kinyuma tuzagenda dufatanya kuvuga ko wabyaranye na so umukobwa mutoya wari muto cyane ukinjira muri ibi bintu nuko wagiye uhindukanyira nk'amaga nini ni kakabari kagiye kaguhindura n'ubuzima ubamo ni iki cyatumye udacika intege ibaze kuvuga ko wabyaranye na so icyo gene nabivuyeho nararize ndababara umutima wenda kumvamo Yes, ndanguzuza kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri atandukanye ku isi ibintu bimeze neza cyane nkuko natwe bimeze neza mu mujyi wa Kigali kuko bitameze neza akaba adukurikiye akaba afunguye iyi video akaba ari muri vibe mbi kwa kunduma nawe yumva atazi ukuntu bimeze humura muvandi bibaho mu buzima bibaho uyu munsi ari giye byakunze ejo bigahinduka ntibikunde hamwe n'Imana hamwe no gusenga hamwe no kwizera yuko nta kidashoboka muri iyi si mu gihe ugihumeka ibyo ngibyo urimo nabyo cyangwa ibyo ngibyo bikugoye nabyo bizahinduka bigende neza hanyuma ku bantu bari hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye ndakubwira ko no kuba ari mu Rwanda by'umwihariko umuntu ufite shop umuntu ufite business runaka hopscan.com wayishyiraho abantu bakajya baguhahira mu buryo bworoshye kwagiye digital ntago ari impamvu yo kujya muri quartier Mateus ukajya kwicara utegereje umukiriya jya kuri hopscan.com shop yawe yaba ukora makeup nk'ingi ya fofo ushaka kuba uri umuntu make ya fofo aho kugira ngo fofo ageze kugushaka n'amaguru wajya kuri hopscan na wa mu diaspora ugukunda cyangwa inshuti yawe akavuga ati okay reka fofo mwishyurire package yo kumukorera makeup yo kumukorera umusatsi mwiza yo kumukorera inzara sibyo ko nasanze uyu munsi ntazo wakoze ufite bikagenda neza kuri hopscan.com ushobora no kuguriraho ibintu abantu guhahira abantu uri hanze y'u Rwanda ukabahira bikabageraho mu Rwanda mu buryo bwizewe fofo dancer ni bidekarara ahubwo kare baze bankorera inzara kandi ufite aba diaspora benshi b'abafana bawe
ndabafite muri filime no muri filime yaba muri filime no mukubyina barahari eh okay umeze neza fofo nta kibazo biragenda bintu ni bonbon ako ndabona usa neza cyane kweri kweri urakoze urakoze wanikwije sinikwije eh nchingiye kuko nusanzwe wambara nta kutagize narengereye mu kwikwi fofo yambiye ngo kwisimbi ndaboba Biragenda? Oya babimenye abanyamakuru niyo baduhitiramo ibintu twambara. Sha urababe uratubeshye. Oya nibyo. Ninde wabikubwiye? Nibyo. Nta cita washobora kuguhitisha. Oya imita nkuraburiza. Ngewe se. Ubushize Sabe namba ikanza avuga ati ye oya. Umba bari. Watumanza na hasi akatubera umugabo. Niba namuzane. Muzana tubera umugore. Iriya video ndeta nyerekana. Nge na ya. Ya video nkubwira nsubira mu ngenda genda. Genda wambare. None dore ariko nta kibazo byose se kari ibyanjye yego yitwa fofo mwamumenye muri filime zitandukanye by'umwihariko izikorwa na Asia umushuti we akaba na bossi we ejo bundi yagize isabukuru banze umwifuriza isabukuru nziza naragiye ariko kwimwifuriza narindiye ndashaka kwimwifuriza imbere y'abafana banje joyeux anniversaire Asia muri rimbire yes we kuririmba kuri Uri muntu no muririmbe. Excuse me. Ati nabyo. Nese ubu niwe ndirimbo y'igihugu umuntu abazi buri muntu abari umuririmbe. Ndirimbo y'igihugu sara amajwi irimo ngungura zamuka cyangwa utere. Oya nyine ntabwo ari erega nta mpamvu yuko. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Asia. Anniversaire. Obari maravuga ariko shafofo nuko rara nkungu yari ukuri ayisarira yo eh mwabumenye muri filime zitandukanye naringeza kuri Asia hari nindi cyashya bamaze iminsi yego namaze no kwinjira fofo amaze kwinjiramo mwayireba mukamusupportinga uko muyireba mumubwira yuko akina neza cyangwa hari byo agomba guhindura mu mikinire ye iyo bituma na boss abona ko agomba kumuhemba umushahara ufatika ega fofo arahenze Erega namwe mujye mugira gutya mu supporting mvuga iti hano hantu byari fresh hano hongeraho cyangwa gabanyaho kugira ngo hashye yego akaba ari numubyinnyi wabigize umwuga mu Rwanda no mu bindi bihugu yaramaze igihe atari mu Rwanda ubu ngubu arahari twigeze no kuganira mu gihe cyashize kuri uyu munsi rero biri special tujye kuganira ku nkuru ya fofo y'ubuzima bwe banze mu mumenye kwanza n'umuntu wagiye hitinga n'umuntu wagiye amenyekana numuntu buri muntu agira uko ajajinga bitewe nibyo avuga cyangwa nibyo akora ariko buryo umenye inkuru y'umuntu ukamenya ubuzima ukamenya uko byamugendekeye hari n'igihe uvuga uti uyu mukobwa dukwiye kumwumva uyu mukobwa dukwiye kumushyigikira cyangwa se dukwiye kumugira inama ibyo birashoboka inama ngo ntazo ushaka ariko abwema nibwo inama se ntazo ushaka ndakuze bihagije zihari zirabaye izumvise zirahagije ariko umuntu yakugira inama zanubije zirabaye zirabaye nibirushye ntabwo ndakurushya abantu ntabwo ndakurushya abantu ntumbere nk'aba bakecuru zavuga ngo ntabwo nkeneye kwifata neza agenda wowe wifate neza naborega niba zigire ntiborohewe oya fofo hano simbyemeye buri muntu wese abakeneye inama mfite abazingira nabafana none z'abafana ntago bashaka ntago ushaka ko bakugira inama nibankunde gusa niba wone bidakwiriye bacaceka se ibiki bidakwiriye se ntabwo mbizi ubu ndu umwana ufata telefone yanjye nka posting icyo nta gitekerejeho ushobora kuba uri mu bihe biryoshye cyane bikagucika waryohewe cyane Hanyuma mvuga ngo gese ngo ndakurushya abantu rwose ibintu mbikora nabitekerejeho. Uba bitekerejeho. Nta kintu kincika. Nta kibo cyagucitse. Ejo bundi ko nabonye amafoto yagucitse. Wambaye ubusa. Ntago yancitse. Ku munyarwanda. Si kamera yanjye ne nacyo. Ku munyarwanda kazi. Mwese ncana kamera mbiyobewe. Ubu nari nsinziriye kamera iri cana pu abaragiye. Wanyine ngiye ikintu mba ndeba. Nubwo uba muri iyi kariya ariko mba ntekereza ku bandi bantu bagukunda cyangwa bakubona ayo mafoto wabanye wayanyohe wayaboherereje bakanyamamariza eh oya nge ntago nakwamamaza ubusambanyi kuba ari ubusambanyi se wabonyemo harimo ubwambure
ubwambura nibwo busambanye se nese uyu muntu yambuye hawagiye gukurikira iyi mafoto nari ndi gusambana wari wambaye ubusa ubusa se twese nitubufite ariko tuba tugomba kubuhisha ntibuge mu ruhame hisha ubwawe hisha ubwawe ugafava ugomba kujya hanze subwanjye se mukoresha icyo nshaka oya uburenganzira bwawe bugiraho ubugarukira hehe kugira ngo butangiza ubw'abandi ubwo abandi gutese binsobanure neza ndasanga ntari kubyumva areka tubanze twikorere ikiganiro ubwo bwanje bwabangamira ubwo abandi ntabwo byemewe kwanze kwambara ubusa mu ruhame no gushyira ubusa mu ruhame iyi foto yageze hanze aba cyane nari ndimo cyacyumba cyane nari ndimo mu ruhame aho ni sawa rero sasa no kwigumana muri telefone ni sawa iyo yagiye hanze byitwa ruhame n'abanyarugambo nibo bayashyize hanze ninde bayashyize hanze ntabwo muzi n'abagabo kandi yari muri telefone yawe baramakinze baraguhakinze barayitwara simbyemeye reka twinjire mu kiga saha yake foto yacitse fo sirenze ko turabura ifoto ko tutarabona ifoto y'umukiriya se hatwi hashya kirazira kirazira ku mukiriya wawe kora ruvuze ngo ziriya nazo bazishyize hanze wabishatse oya nti mbishaka nsimfite urukuta rwo kuzicishaho sinzazishyiraho hari izo muzira sabari kubihimba ari kugira ngo mujye kuziyiga hari ibintu mbona ngiye nkumva ntabwo nzi ukuntu nabivuga cyangwa ugushaka kuzigurisha nge sinanazize se undi nizi reka twinjire mu kiganiro reka twinjire mu kiganiro mumenye ndashaka ko mumenya fofo ndashaka ko twumva ukuntu winjiye muri ibi bintu n'ubuzima yabagamo mbere hari n'abandi bantu baba baranyuze mu buzima nk'ubwo ngubwo akagira igihe agacika intege akabivamo kubera yuko wenda isi yamuciye intege cyangwa se kubera yuko amahitamo ye yumva koko adakwiye bitewe n'ibyo abantu bamubwira cyangwa n'uburyo sosiyete imubona fofo ubundi ni muntu ki reka mbanze mvuge kuri icyo kintu wari uvuze abantu bagacibwa intege n'ibyo babona kuri isi kuko nucika intege cya bindi byaguciye intege ntabwo bizaza kukugaburira ntibizaza kugufasha kugira ahantu ugera biba byiza turagwa tukagera hasi ariko don't give up wongere uhaguruke wongere ukomeze n'ubundi ukore uwo ni we nge nibyo byambayeho kugeza aka kanya nyine kuko ntacika intege ngo ncibwe intege n'ibibonetse byose nge nitwa Foibe imwiyitire niyo mazina yanjye imwiyitire Foibe yego niyo mazina yanjye niswe no mu rugo uretse gatoya Foibe imwiyitire imana imwiyitire mva ku kazi n'ukuntu ari keza nge niko nari gufata nkagashyira muri social media fofo se sigatwe ukaba umwiyitire dance imwiyitire dance kuko nuva se nako kaba gatwika imwiyitire dance uzuko kaba ribagora kaba gatwika ni brand kuri pronounce nkaba ndi umukobwa watewe wenda mfite imyaka 15 aribwo bwa mbere nari ndi yakantu gahita kavamo n'umuhungu wanjye nanese ibyo se biza muri seve turaza kubigeraho ndashaka kugira ngo twumve komeza ntacyo komeza oya ngaha nawe banze umbwire wowe nashakaga nsubiza icyo mbajije ndashakaga donc ni muntu ki nitwa runaka nitwa Ruheke hano ni quartier muri Gikondo hano ubwo twageze muri Rebero hari ubwo yego ariko aha hepfo kabisa niho kavukire Gikondo amashuri yanjye menshi niyo nigiye muri Bwera Nkore Kagunga kumushishito murahazi ewe tata hamwe habe inyama idasanzwe aho gutyo kase kuri uwo muhanda w'amabuye kabisa aho ni twakuriye amashuri yanjye menshi niwo nayigiye mfite ababyeyi bombi byibaye nibyo ngiye ndi fiemere kabari fiemere ufite imyaka ingahe asinyaka yanjye mu mwishaka w'ikibanza bitwaye ikizi ndi 98 98 undusha umwaka umwe ufite 23 yego mwabyumvise yitwa fofo dancer cyangwa se imwitire Foibe akaba ari umubyinnyi wabigize umwuga mu Rwanda no hanze ajyayo akanabikora mu buryo bwa online yagiye bisobanura abantu ntibabyumve bakabyitiranya n'ibindi ariko genda shaka kugira ngo tumenye ubuzima bwe twumve ibyo yanyuzemo twumve uburyo yinjiye muri kariya twumve icyo byamuhaye twumve n'izindi nzozi afite birashoboka ko hari icyo umuntu yakuramo yakwigiraho cyangwa se nabo abantu bakamugira inama bakamubwira okay abantu bakamuha ibindi bitekerezo nzafata izo nzafata yego
uvukiye igikondo ni naho wigiye amashuri yawe mu buto bwawe inzozi zari zihe zari kuzaba mu byinyi cyangwa umunyamakuru ugomba kuzaba mu munyamakuru arifite role model inde rero Everine Umurerwa yamaye ese abaye Everine Umurerwa atuye igikondo cyangwa inawe ni igikondo cha naramurebaga ndumwana nkaje buri gihe ukamakuru yajyagamo nicaraga nti kuri televiziyo umbaza ikindi kintu n'ibintu byose nabaga bihagaritse ukumva Everine Umurerwa urashaka kuzicara hariya hano muri riya nti narinzi nge twajyaga mu butwi twavugaga abanyamakuru ngo twumva Everine Umurerwa niki cyagushituye kuri we sinzi simbizi tunamukundaga nyine akunda ukuntu yavugaga kugitse cyane nyine waramuko ukunda uko avuga gusa cyangwa akundaga ukuntu nese ubwo ko nari umwana ari kumenya ngo ngayatangaza nyine nge nakunda ukuntu avuga simunamukundiraga banavugaga ko papa wari perezida ko batubeshyaga je sinari nari mubaje mu kiganiro nyine ko baratubeshyaga nasanze atari byo twese ko twatuzi ko perezida bose bitwa Kagame abana babaga bafite gahunda yo kuzaba Kagame eh wowe washaka kuzaba umunyamakuru izo nzozi zahagaze ryari simbizi nyine okay niko akunda ubukira umwana nyine ufite ngenza mu munyamakuru gutyo hako ntaga ari ibintu igeze mvuga ngo wenda ngo ndanatekereza ko ari option nziga kwako niyo wowe gura kana ukabajya mu makuru ukajye kurebera Everine ni muri Rwanda mukunda gutyo ntabwo yibuka igeze zahagarariye ukajya mu bindi ugatekereza ibindi cyane ari umupeti ubwo mu buto bwawe rero uhari umukobwa umeze gute kuko uyu munsi utandukanye no kuba warumeze ukiri mutoya ugasazi pe wa mukobwa warukubitwa azira iki inamenye ibintu ni by'isukari nagiye hariya yego nyine narakubitwaga nagiye ku ishuri nataye ikaramu nagiye ku ishuri naciye konto ni nagi mbese amakosa yose yabazwaga kuri njye aho kurwana mama ne ubu ngubu excuse me kwizere se kuba mu ndugira uduhane ibintu by'imirwano rero shandi ikigoryi rwose nta nta twahurira ahubwo imirwano ibaye ndiruka muri secondaire wigiye hehe secondaire nabanje kibungo mwa mbere gusa harananira ndanje inyamata nta kunanije ikizwa ngoko kurwaragurika ibitsi mwaryaga bwo ngo kawunga asanga twose n'ubyishye ko ndanye nako nararwaragurikaga pe bikabije mpiga umwaka umwe mitanje urwaraga igifu kabije hari ukuntu batubwiye bakwitubwira ngo abakobwa ngo iyo bavuze ko barwaye igifungo hari ibindi bintu baba bashaka yego burya kiri hageze none se muri segonde ariko abakobwa barwaraga igifu cyane nziko nageze segonde mfite imyaka 11 11 mu wa mbere urukiri gatoya aha wimukira inyamata ibigo ni ibihezi ni ibigo bidatwika ku buryo utabivuga hari ya rusumo noza iruhande rwa high school hitwaga ngo iki inyamata niho nibuka iska abantu ba iska mbaye kabizo eh kutwatwikaga iska wakoreye ibiki twa nyine haratwikaga tukwera ko iyo iska yabaga mu kimwe kimwe na ito nyamata byari bigo bitandukanye nyine ubwo ito ariko tugahurira muri home imwe urumva rero ubwo bwana kujya mubona abantu batanje babakuriye wabonaga ari ibintu byatari umvaga ari ibintu bitwika amprisono no ukaba waravuye i Kigali iyo ka uri umwana uvuye Kigali uzi kwitera gapuderi wisiga gutuye tuvuta icyo gihe ntabwo nibuka ntabwo nibuka tuvuta nisigaga ariko nisigaga kari akarabiruka kandi kagufiya kagazeru ya kadashagira na kutuvuta dusanzwe kakazeru n'agapuderi k'umweru niwe kabaga kandi tuvuva zirine se ni vazirine kabaga kandi se ari utundi kabaga kari pinki gafite agafuniko ka pinki akandi ari shokora ari agakebe nyine ari agakebe ari agazeru gutya kagakupo kameze gutya karase burani kagura gasenkanira kirya gihe ijana wowe ijana sikubone ijana ryo kugura kara karabero eh ababyeyi ntibemeraga ubundi kukagura ubwo aragavuraga mpa kukaguri eh ku bikoresho by'ishuri n'agapuderi k'umweru gabuzi kufite n'agatiro kagahenge kariko tukagasiga kugira ngo aho mureto kiro nyatiro cyangwa gukoresha kereyo nakoresha agatiro njye mureska nakoresha agatiro cyane ko njyewe none nari mfite brother wangegaga mureto nabaga ndenze banagutinya afika tafite brother wega mureto ubwo urumva ngiye mureto ninjiraga mu contract kandi to twayibonaga nko kwinjira muri presidency rero nka yinjira mu contract nabaga ndenze uti nabaga ndenze icyo gihe wigaga mu wa kabiri mu wa mbere ubwo nagiye niga mu wa kabiri nahize imyaka ibiri mu wa gatatu yego mu wa gatatu ni nabyo wavuze ugitangira ukigera mu wa gatatu ubusambanye bwa mbere bagutera inda ndangije muri grand vacances urangije muri grand vacances byagenze gute umukobwa wari mutoya ku myaka yo nkuko mbyumva bivuga
waragasazi yego tangiye kumenya ukuntu bisiga poudre kugira ngo umuntu ake byaje gutaye ngo wagutere inda ubwo bwa mbere nari nkwe inzoga bwa mbere urunkwe inzoga byagenze gute waraje uganda waraje eh byagenze gute uganda waraje nari nkwe yahitashye none se wari wicaye mu rugo umwa uganda waraje bahita bagutera inda Dacă nu vă gândiți la asta, vă gândiți la asta. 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 Vă gândiți Njye nkurugero nganitange urugero. Yego. Njye twa tugeze muri Grand Vacances. Ira Grand Vacances cyada ugiryoshye papa yabagiryoshye. Tugezeyo nyine baramagango ninje. Ah naga ari bwo bwa mbere. Turi ku ishuri twagiraga etide nimugoroba. Mhm. Akaba ari abana nyine ubwo urumva bari bari bwa bari mu buturara bazana amayoga muri etide. Mhm. Bakazizana mu ducupa twa uri tangawizi urayizi? Yamaye tangawizi tunywa mu cyayi. Oh, ah, akagwa bitagatanga wize kamazi kameze nk'ino ari nkanyanga. Bazanaga mu ducupa twa spray. Ibyo twatanga wize koko ntiyakwita. Niko bayitaga. Eh. Akazana kahumuraga kubi mwana agapfunda gataga wumva ishuri yose. Nge none nkanjye nyoberwa ni biki biba biri kuba. Afwe se mwamayo. Hari abaga igikundi nyine wumva buri wundi twe twajyaga buri muntu igikundi cyo gikundi cyo. Mhm. Wahoga mu cy'abanyakigali. Eh, cy'abanyakigali papa. Twataga no muri karitsiye zimwe twese. Mhm. Nge se mwaduhayo. Waya muratura burizi ne bakumenye twara abajanguye ba Babylon twara aba snitch eh ati mutuheho soma bega kandi kari karyose umva karatwika eh nanje nangira kujya mpiga desa ngo nge mbago yashakaga utanga desa nyine bakaza kuzanira rimwe mhm ngo nyine nahana yakuraga ninga kuri musazanya mubeshya ngo namenje kunywa cyayi cyangwa umubyeto sinabyetaga ndi nditwaga nge rero uvuga ngo papa yishyiraga rimwe ngewe kuri kantine Nago yamaga munoki kandi ubwo warayanywera wanywega matagashiramo kumoya kumurongo nti nubwaba gabibwiye nko kuri kantine byanditse buri munsi ne bari buze aranywa ibi ngibi ntari bubirenze irindazi namata barangerera gashi iyo mbyibuka nkanye mbabwira bakayama ubwo rero ntanje kwibwiye bro cyako arahantu twaryaga ubugari hanze ariko dutorotse akajya amariwe ntanye najya kujya ntanga izo desi bimwe yo nk'incure byiri Nimwe nyina akanwenda sinda bura ramfata rankubita shaho. Wasinze uri ku ishuri. Yego. Yaje kuntora umutsi nyiri ngumva byarahuriranye. Mhm. Aza noneho kuntora muri etide nyine tucyanirana yabagafite igikundi cye cyadanje ari baba tipe babaga barenze mu kigo. Mhm. Baza kuntora ngo tujye gutora umwana wa Ghost yitwaga Ghost ku ishuri. Mhm. Agenda. Asanga nasinze ndagwahaye inzoga. Amwerekana ibyabaye tubyihorere turagenda nyine ari kugera ankubise ariko ibyabaye kuri abo babimpaye. Mhm. Na mu gitondo nyine bashaka gutanga ama weekend n'iki bintu nk'ibyo nyine umvisha hari hafi ishuri ryose. Mhm. Kugira batanga ama weekend turya ikitwaga ikiboko. Barabadiha. Ibyo bintu nshaka kubyibuka baradukomye. Muzira icupa. Ubwo nangana naritangiye bwo ngugurumva kugira ngo bamabagare ngo njye kuwinza gumva narayibuze twatashye urugo nta hantu ayikura nta nabo nayaka ariko akundi rero ugwamagara ngo ngwino mu ati sinaza ngenyene tazana mu gihe umujama baraguhamagaye ati ngwi waje tuwaje ayo gatekereza kujya gusura umujama muri geto kumva ni ibintu birenze kavuga ati ndamubwira we ndazana n'umushiti wanjye ndamuhamagara viyo araza turamanukana nigitsi Twagiye n'igitsi kuva mu rugo tugira akamoto eh hano kagunga twari tubise kuvuga ngo badutegere moto ngo ngubwo ako twarinjije koko tukubita igitsi yo ngiye za Rwandex yo ubari gikwadura igitsi cy'u Rwandex eh gatagiye kugenza ngo Rwanda warage eh twumvaga Rwanda warage ariko yari narenze mhm bagenda nyine baraduha ibyakurikiye ntabyo nzi mu gitondo wewe n'ukuvuga ngo baguhaye icupa bati inywa Eh no mukoga nawe nasanze mu gitondo. Mhm. Gitondo byuka no. Wisanga uri warayaho ngaho. Eh ndi kubabara. Yewe. Ubwo rye bw'abana yo nta ndwaje ndangubwira umubyeyi. Fufukira ho ngaho.
muri wowe wumvise bimeze gute bwari ubwa mbere mu buzima bwa ibyo bintu bikubaye kandi wari out of control ntago ubuzima bwa nyine bwari buyobowe nawe nicyo yisusigarana mu mutwe ukibyuka ukumva nyine ko yari cyahindutse uta wumva wowe ufite ubwoba bw'ababyeyi ahantu naraye ndi busobanure ngo ikingo naraye hehe gutekereza ntago ushobora gutekereza kubabwira ngo bansugiye ibyo ntibishoboka kumva kuryuma ndyumaho gataho babara haga telefone ngo wamukobwa uramuhamagara umubaza utese nawe buri muri ababara ko bakampaye uwo munsi agenda nkagahisha nese nagakoresha gice gakoresha nyine kuvuga ko telefone ayikuye he aga telefone waragatahanye niwe muri akarira se umubaze kubera iki byagenze gutya nyine nararakaye nyine ndanararize arambira ngo tuzavugana ngufata moto ntiwatahane gite amuto ama telefone nguze uze kumvugisha ashyiramo na sim card hayima ndata sinabigira home ariko nyine barambaza waraye he nibiki nk'abantu bahangayitse ubikumutwa mukobwa eh sinzi na baramubajije ariko ibyo bintu bisa nkaho byarangiriye aho barihanga biza kugaruka natwise naratwise sinabimenye ugari muri grande vacances uwo musore mwerekana gubwo kwaherukanye ubwo yarampamagara ganka byanga nkamubwira nyine nkumva ndababaye nkumva n'umuntu nanze umuntu watumye ndara hanze ababyeyi bagira gute hakugura umva nyine njye nari mbizi kuko uko byamera kose ibyo bintu byabaye kuko nyine tuba twarabyize kubyuka ukabonera kuva amaraso urababara muri sex bimenya ko kabaye njye nkumva namwanze rero uwo muntu nyine wagiye kwansindishije kamereza ibyo bintu ndagenda buzima butabutangira burakomeza bisanzwe wisubirira ku ishuri njya ku gihe cyo kujya mu wa kane kiragira njya ku ishuri ntabyo nzi ko ntwite ntabyo nzi aho ngo sakomeje nagira ngo twumve uburyo umuntu agenda ahinduka ahinduwe n'ikigare warakomeje ushaka icupa ushaka kunywa cyangwa byarangiriye aho ngaho aho nyine kandi nkubwiye ko aricyo cyatumye ndaraho ariyo mpamvu nahise nanga izo nzoga ndazanze ubwo nzivuyeho nyine grand vacances irabaye bisanzwe irarangiye subiye ku ishuri kigare kitakihabana none ubundi mu rugo ubundi kuguma mu rugo nicyo kintu kidatanga ikigare cyetseho yari tutagiye dusohoka ariko none gusohoka hanze nyine bituma wiga uriga nubwo nyine ibyo uhura nabyo byose atari ko biba ari byiza ariko turiga cyo ku ishuri nabwo nkajya mpindagurika ndi umuntu udafite intege ntegembe cya mbere ndanatsindwa kumva agaseseme karimo karatuma udafata seseme sabwo nge narukaga ntago indanje yigeze ndukye ahubwo narutse mu mezi umunani mezi arenga umunani ahubwo nkajya ndwara umutwe mfitiye agasereri ndumva nshaka kuryama buri mwanya kwisinzirira nge simenye byari byo ntitsina nabitekereze uriya munsi naramaze kuyibagirwa ndahinduka mbaga karawu duheri mu maso n'ibiki ntumenye iki cyabaye umunsi umwe noneho ndataha ntahakare mva mu ishuri nge ndataha ariko prefera hamagara mu rugo arabibabwira musozo mu mwana ameze gukira gute watashye ngiye kumva sinari nzi ko yabahamagaye ntacyo rushya bisanzwe bararuma kandi undi kwishura tabi basanzwe batanga urushya badakunda abantu nta kibazo tahire mama arambira ahita ava ku kazi arazambira ati jya kwa muganga nigira kwa muganga bisanzwe hano yipfo kuri centre de sante Gikondo hakora umuganga shutsa muganga nawe ne atari twari duturanye nyine ubundi Gikondo se nkubwire gutira karitsi ubundi habamo abantu nkubwiye ino Gikondo hano hepfo abantu barimo bose n'abantu tugiye tuziranye gutye nyine ni karitsi imwe ni karitsi imwe ni karitsi imwe usanga ari abantu babaye kera n'ubundi mwagiye mutora mere nje ntibahame igisubizo kwa kundi ubutegereje ibisubizo bahamagara mama akuse kuko kamubwire ko umwana amenye ari byiza bikaba na bibi bivuze ko nta kintu numvaga ntekereza na kimwe indarigejeje amezi atatu ntacyo ntekereza kuba bahamagaye mama mva nyine baramuhamagaza afata ibisubizo muganza barabimubwira njye ntibabimbwira barabimpisha amambwira dutahe aragenda ubwo niyo yabivuganye na papa wabona yahindutse se ntabwo ari byitaye mbimubajije bahamagara sasa iyo baguhamagaraga papa hamagaye izina ryawe ngwino hano Foibe mama we ari kumwe na mama muri sala bati ngwino hano nawe se noneho nari shababu ni iki kibaye kuguhamagara mama na papa bicaye muri sala ngo ngwino wicare ye
wagumeze nk'umuntu wateye igisasa ha ngenda ndicara papa we yarakaye byatari nani kintu cyo guhisha gihari ivuga umuntu wo gutenda inda nje wisuki nje wakaka sinwite nitese nabikoze cyane makajya karuma papa papa kanga kubyumva birangira aho ngaho bashwaniye mama ahubwo aranjyana mu cyumba aravuga cyo kuvugana ura munsi urara hanze waraye kukumva niwo munsi wonyine bari bazi ura munsi urara hanze waraye tumbwira ndambwiye se byagenze gute uvuga waraye nyumva ne namaze kugira ubwoba nangira kuvuga ibintu byose eh yaraduhamagaye nge na kana kana amazina ndayavuga bari basanzwe bamuhuzi nawe natwagiyeyo bigenda gutya baduwa waraje nge mbyuka mu gitondo nta kindi nzi ikivuga ibintu byose byo wabonye nabyutse mbona mva amaraso taje ngo bivuge n'inzi ko muri bunkubiti wicaye ngo muri saro ko mutipe kari kamubayeho bom nagutse nyine ababyeyi basa n'abashwanya umukuntu mita nigira ngiye no kubyarira inyamagabe nyine kwa mere kwa grand mere yego ndindira yo kugeza igihe mbyariye ishuri ubwo urivuyemo mba ndiyagaritse aho ndagaruka maze kubyara nkimara kubyara nyine mu kwashizwe nuvuga ngo nabyaye mu kwa cyenda ntaza ntangirana n'abandi kindi gihe umwaka utaha umwaka umaze gushira usubira mu wa kane nanone nsubira mu wa kane ariko mpita mpindura opusiyo nari ndi kwiga hege mpita njya muri hotel operation njyamo nyine mu mari njye inama avuga ati wizi iriya sekisiyo byazagufasha kubona akazi vuba kurusha iriya hege ndabyumva njya muri hotel operation papa biramurakaza nyine ababyeyi ntabwo bashaka ngo ujye kwiga ibyo bintu by'ibisekisiyo twa ndumva wakwiga ibintu nyine bya siyanse nyine bana computer science na shimi na physics ne ni by'abashaka nje numva mama nyine numvira mama nyine nigira aho ngaho muri hotel bizamo ni n'induru n'ibikine bikigwaho nyine kwa ababyeyi n'iki kubera amakosa yawe basa naho bagenda amakosa yanjye nyine ntabwo ari ibintu bumvikanagaho fresh ngenda ngeze mu wa gatanu yandi narangije mu wa kane bisanzwe nyine nsubira mu murongo neza ndagera nongera gutsinda abanze muri apape barabizi n'abagwami azaga nyoboye uburara wahise ubureka ko sinari n'umurokore wa wundi urenze usenga umwe urenze udakeneye no kumva abantu bababwira bati muri dukubite ikibyeri uretse gato iraboro twajyagamo nijoro bayitaga guteyarya hari aho kurara mu masengesho nimwe ya nijoro arya bose bagiraga izina bayita ndumva ntibyibagiwe hari amasengesho ya nijoro ninjye nabwirizaga warabwirizaga fofo dansa hehe muri eperi hano igikoni uri umukobwa nyine wowe nigeze kubona aho abantu bateye komenti avuga ati ndakibuka ka foyibi igikondo hano hepfo muri eperi ukabwiriza twaraga amasengesho tubwiriza nicyo ntajyamo niba turi zigiyemo nk'inshuro ebyiri gusa kumva icyo gihe nari mfite n'udushingano twinshi nanone kwiga unafite n'uruhinja rekereyasi y'abandi mu gihe bagiye gukina bagiye kuruhuka njye nkajya konsa hari hafi nigaga hano muri apape nkajya konsa hari akagonga ngeze mu wa gatanu mpita nshaka akazi urumva nyine ko n'ababyeyi barimo bashwana gutyo nawe utangira kumva ibintu biri hari ikintu kinini wiyumva hazamo ikintu cy'iki uwo muri wowe cyo kumva ko hari abantu bangamiye ugatangira gushaka uburyo ureka kubabere kubabaho ikibazo narabyaye ngombe mumenye mpita njya gushaka akazi muri bar nabyo biba ikibazo cyatari wese ibya bare bije gute umuntu wabwirizaga mu rusengero ahise ajya ashaka akazi muri bare njye numvaga nyine nshobora kugakuramo ariko ndumurokore nta kibazo nyine nkitwontorora kandi niko nari nanameza abanzi muri cafe do gikondo ukozemo ukora mu kabari ariko uri umukobwa nyine wiyubaha cyane rwose nta n'ikintu twaza tuvuga none se nta reka mbwira uburyo ntabonaga umwanya njye nk'uko mbikubwira narinze mva mu wa kane ngira mu wa gatandatu njye mba uwa mbere kuba uwa mbere ni ikizamini kitoroshye ubuhanganye nyine umeze nk'ugomba no guhora uri uwa mbere ubuhozaho kandi nanjye impamvu numva nshaka gukomeza nkaba uwa mbere nagiraga ngo mbereke ko kuba nagiye gukora nta kintu biri buze kwangiza bikubyumva papa yaranyihoreye icyo gihe njyewe nagiye kugashaka nta muntu abwiye nta muntu ngeze mbwira paza kundeba ku kazi
nubonyangira ubwoba n'ikintu umuntu twatinyaga meze nk'igisamagwe ndagenda njya kumwitaba nyine umuntu we w'amakazi n'ubundi n'umushuti we yari umushuti we njya kumujya dicara turaganira arambwiye ati ibintu ntibigiye kwicira amasomo ati ndabyemera ko wenda wagize igitekerezo cyiza cyo kumva ko ushatse akazi ugomba gutuma umwana wawe ariko akabari karahindura ibyo ugomba kubimenya narinda umwana nyine uri mu murongo neza ku buryo nyine yazaga kanje inama nyine gutyo we ntago yari kumbuza kukavamo yari kumbwira uburyo ngomba kubyitwaramo kambwiye ati nakabari gashobora guhindura n'ibiki ikindi akazi gashobora gutuma udakomeza amasomo yawe fresh ndamubwira ni ngenda bigusezeranya ko ibyo nzabikora nimbona akabyishe nzabigahagarika nabaga ndi guseriva mfite resume mu ntoki uko yisomo yego turi bukore wenda examen cyangwa se test n'iki ariko nakoraga akazi buryo mfite resume mu ntoki icyo gihe nzogutanywaho nyine warazivuye horabayemo icyo gihe nyine bwo niba nasomagaho icyo gihe nyine nyinjiramo aho ngaho ubwo natangiye cyo kuza kuguhinduka nyine nuko yari yabimbwiye ngiye gusoma kuri utwo tumitsingi ugatangira kugasomaho wabona umukiri umufungura akavuga ati wasomyeho somaho ariko mvanga na fanta ari mitsingi ubwo navanze na fanta niki ariko no muri apape nabo ntangira guhinduka ukuntu mu kane bona ari umukoro kabije kabije hahandi n'ifofu uyu nguyu koko abantu baraza kwemera ko yawe murokore abanzi nyine baze kubyandika muri comment babyemeze ko ibyo bintu byari byo ko ndabaze murokore mwaka byara abo mwasenganye nyine arashaka kubona komateri zabo arabona bonye bo bagiye cyangwa se bananze ku ishuri mba munuza muri ya ma group muri la jepur si ukuntu bayitaga ari ama groupe twagiraga ku ishuri yasengaga muri recreation tukazakora n'igiterane n'amakakawete n'ibintu nk'ibyo ubwo nyine ntangira kugenda mpinduka ukuntu nyine ngo mu wa gatanu ubwo nako kabari byose byafatanyaga ariko ku ishuri nta gihinduka ku masomo ko nirindaga ko bazamvana mu kazi kandi kari karimo karamfasha gafite ibyo kamfashamo ku ishuri ku mwana cyane cyane kubera ko konsa umwana w'umuhungu n'ibintu bigoye cyane iyo atabonye ibere nk'uko yajyaga aribona ahita arihagarika direct nabyo nyine nkajya nkomerezaho ngo kugira ngo umwana wanjye nyine abeho neza n'ibiki ndangije mu wa gatanu ndi kuhasoza nkubita ikiraka kimeze neza hano mu irebero cyo kujya nza gutekera abantu ku munsi nkorera ibihumbi senkani gutekera abantu nakora buri munsi ariko nakoraga iminsi itatu mu cyumweru ubwo mva nakoraga mu 150 mu cyumweru ubese icyo kiraka subwo naba nkiri mu kabari nkorera 40 kubera iki akabari bukavuyemo umva akabari mba nkavuyemo urumva akazi kari kanoroshye muri iyo recreation ubwo urumva ntabwo nari inyotse umwana njye nari yiziraga ahubwo iyo recreation ariko nibwo nteka mu bya saa sita nijoro nayiza ngahita njya mu rugo nkamwitunganya nkajya gute nkaza guteka ibya nijoro tayari mbika udufaranga nyirangiza segonderi mpita mfungura akabari emayi wa murokore wacu aba noneho rero yafunguye akabari ngo yakabari kubyina nta makuru mbifiteho sindanabona aho aho umuntu abyina n'ubuze ukuntu bimera hey uretse nko gusirimba gusa hari nzi gusirimba ariko nateraga n'amakora atarenze uziko twarangizaga amateraniro bakamati nakajya gukora swibuka se karagakora si bankundiragaho ako sinzi niba kakinabaho gusigo twakarira reka tukaririmbe ngaho hantu hari rezo mureke nanjye na telefone urakaza urakaza ukakora ukagatera niko bankundiragaho nasohoka ngo hari rezo bakamudutipu bamwitaga nk'udutipu n'iki nyine abapasiteri cyangwa abavugabutumwa ubwo rero nibwo naje gufungura akabari nopo mbere yuko mfungura akabari nabanje gukora mu gikoni hano sonatibe nkora igikoni kiryoshye rwose nk'umuntu wabyize nkora igikoni h'amezi agera muri atandatu umunani amafaranga aramaze kwirundanya ameze neza ariko naho ahantu samutayimu njyayo guteka bageraho baza kundeka kuko wabonaga ibyo bintu nyine urumva nyine rimwe na rimwe ukabona simboneka bashaka kuwuboneka amafaranga amaze kuyarundanya bamfunguye sasa akabari hano muri gikondo muri gikondo hano seje mu mwikorosi ko kabari niho rwazingiye rero wa muntu wigishaga mu rusengero mu materaniro ya nijoro abafunguye akabari wivuze ngo n'inzoga yahise zisubiraho
narazinywaga utangira kuryumvisha none ririzo narazinywaga kakaba rero mfunguye yari mfite bezwe nyici hahandi ushobora kuvuga uti nshobora kuba ndi nk'umubyeyi w'abana barindwi nyinshi ariko hahandi ku buryo nabirebye nkumva none n'umutwe utangiye no kundya nzakumva ari ikintu natarutse mbere ko mfunguye akaba ari hari umuntu twajyanye mukaritasi wamuvuga hano n'umuhanzi uyu mukaritasi ashobora kuba yinjije nawe yinjije no mu bintu byo kubyina Davidson we umva Davidson se wumva ari umuririmbyi wigikara gutya munanutse n'ukuntu muremure w'imiliyoni Davidson duturaziranye twagiye tumwerekeje yagiye kuririmbira kabuga ndangije mbona abamansuzi ene bwo bwa mbere nari mbabonye arangije ambwiye ngo tubyinane ku stage numva ari ibintu bisanzwe nyine tubyina akazuka izi ndirimbo ye twumva ari ibintu bisanzwe ji Davidson mu murabyinanye abambonye kuri stage bavuze ati yewe uzi kubyina twakwangaje tukagutera ibiceri tikoko umunsi wa gatanu ku weekend kuri kiyemba makoze iminsi itatu yamaye bya bintu biraryoshye Inyamirambo baraguhamagaye twagiye kimisaba baraguhamagaye Nyanza baraguhamagaye ngo akabari kawe kare kagikora aho ngaho niho nari ndi kujya kugashinga ahubwo niba mayihuye ngo arike nari narutse muri iyo minsi ubwo urumva nibwo nahise mfungura akabari nkafunguye nkajya nkora aho ngaho ukabari nkora na hano igikondo hano wa boro bahita gute mana Sodoma wowe muri Sodoma aje mva Sodoma nzanya abakiriya nkabashyira mu kabari ok ariko n'ubundi biranga kubera bezo nari mfite nibyo nakubwiraga icyo gihe oya kabari kahari yako bari bagafunze kubera ko nari hari ibintu ntari n'ubujuje nari nabwaga amagoshi ya mawoshap umwe imbere gushyira ikibaza kubita icyapa bashyi barafunga ndakimura nkashyira iruguru yo mu rugo hano none wo bita suku kimibagiwe none ntacyo nawe abariho mita nkimurira nkashyiramo abavandimwe ngo babe bagakora ngibwo ngo njye kubyina za Nyanza yamaye avuye Nyanza nsanga ntakagihari karahombye sigeme ama vide gusa kubyina ukajya bagutumira mu tubari dutandukanye tangira kubyina dutandukanye nirigwa mva nazengurutse urumva ababyinyi barabyumva iyo uje muri mushyashya uburi hiti aho uri kuri gwazengurutse buri hantu baba bagukeneye ariko njye uri na keza nibwo nahise mbitenze ntabwo nabyo nibwo nahise mbitekereza oya nyine iyo babona nyine uri mushyashya nyine ko byamera kose nyine ni wowe uburiho abashyashya ni wowe bariho ni babahamagara cyane aribwo nahise mbona ko akabari koko kagiye mbona mu kubyina ntabwo ibi nakomeza kubyina gutya public badukubita amafaranga angahe barabizi watanga menshi yatanga nk'icumi kandi ari imvune ndabireba ndavugana ariko ubundi bintu VIP zabyo wabizamura ubwo nkabishyira ku rundi rwego aribwo ubwo fofo dance ahisaze aribwo twabonye umunota fofo dance ariko gena twakoranye ikiganiro 2019 ngira ngo kera cyangwa n'umunani icyo gihe wabigukoreraga hehe nari ahubwo se simbwo nari mfite akabari kari kugenda nubwo wari ufite akabari nyuma kaza guhoho none se fofo dance icyo gihe abantu bakubona tukubona mu itangazamakuru cyangwa dutangira kubona kuri social media navuga ko ubwo fofo yatangiye kuba uyu nguyu tubona niki cyaguhinduye kugira ngo urumva hambere urimo uravuga ukuntu wari umuntu usomera abantu ijambo ry'Imana umuntu ubwiriza abantu ubutumwa bwiza ni ubuzima niki cyaguhinduye ibiceri urareba ukicara ukavuga uti ndi mama sibyo abantu bitekereza ko njyewe tuzicara ngo turebere rimwe ngo tute tubona ko dushaka kujya kudepoza muri banki kenshi abantu bareba ibintu bibiri bibari hafi uri kubyumva bibari hafi urumva ibintu nari natangiriyemo byose byakururaga bishyiraho ngaho ariho bikurura biza wenda nari kuguma muri ibyo bya hoteli iyo nguma muri ibyo bya hoteli si nkora ikosa ryo kwinjira ku kabari ukumva mu kabari haba hari kwinjiza amafaranga menshi kurusha muri hoteli utegereza amafaranga y'ukwezi mu gihe hari uri guhembwa ku munsi nanone nakwinjira amahanga nkahita ntangira kubona ndi guhembwa amafaranga makeya numva ntashoboye kwihangana ndavuga ni ese ahubwo ni gute nabigenza kugira ngo ibingi mbibonemo amafaranga menshi reka njye online ujya online none fofo ibyo ukora
societe yahise bifata nabi urumva hambere uko wabagaho nabo mwasenganaga niyo mpamvu batungurwaga societe yahise bifata nabi itangira gutekereza umukobwa w'indaya cyangwa gukora ibintu bidahwitse kubera iki wabikomeje ntuvuga uti reka ngendere ku by'abandi bambwiye cyangwa se reka nkore ibyiza ndeka gukora ibibi impamvu ngiye nagendeye ku bintu abantu bambwira nukubera ko na mbere nkuko narimbe kubwiye njya muri ako kabari usibye papa waje akanera kuraje akavuga ati wowe usibye wowe icyo uzirinda nukuba byaguhindura bikagira ikintu biguhinduraho ariko ntibivuze ko ntari mfite abandi bo muri famiye bafite ibyo bambwira amubwira nese ntireka mbireke nshaka kubireka nanjye simbikunze ariko se ngenza ne n'umwana wanjye tuse twica ari wawe akagusubiza ngo iki nde wikirije se wikirije naje yandika avuga ati narikirije sinaze nyina abantu barakubwira tu ariko umuntu afite ikintu yahindura kuri ibyo bintu nuko wenda ubu ngubu ntacyo ni wabihinduraho byamaze kurenga nyine nge nzabivamo ruka ari nge mbishatse ariko nk'icyo gihe uvuze uti nge wakiri iki ngiki wakimpaye nka cyanga abivuge mu gihe rero uri gukoresha umunwa wonyine biba byiza ugaceceka mu gihe uzi kutakoresha ibikorwa muri bikurikira bikurikiye amagambo uri kuvuga biba byiza ugaceceka ni kwa kundi uri guca umuntu intege ari kwa kundi ubwira umuntu aza agasanga urwaye ngo nese kutigiye kutagiye kwivuriza kwa kanaka uzi impamvu atagiye kwivurizayo uri kumukomeretsa uri kumwongerera igikomere cyane kurushaho mureke rero niba uzi ko nta kintu wakora kuri ibyo bintu uri kuvuga icecekere none se fofo kumva wagize amahirwe yo kwiga ibijyanye n'amahoteli ukaburu uri wari specialize mu gikoni ukaba wari numvise bavuze ko wabigizemo ubumenyi byanaguhembaga amafaranga meza kuki atari byo washyizemo imbaraga ugashyira imbaraga muri ibi ngibi abantu babona nk'ubusambanyi njye nago reka nkwereke sabe icyo gihe ndimo ndakora muri ibyo ngibyo byo guteka impamvu ngo niyo nibyo ndimo ndakubwira keretse ntakora gatoya ko gutangkanagiza akaguru muri karakabari nari gukomeza ibyo bya hoteli ntago nari kubura hoteli nyangaje donc on akabari kakuraruye nakandagije akaguru muri aho ngaho njinye stage mwe haba harahiye uti rero ngomba kuguma hanga harahiye kandi kindi rega ibyo bintu byose urumva ni imyanzuro nagiye mfata ku giti cyanjye bose bagiye babona bitunguranye nk'ababyeyi bo bakenshi abe like nka mama ko mama niwe ndeberaho cyane ubundi ibintu byinshi ni mama ndeberaho cyane nyine mvuga niki kintu ngiye gukora mama arakibona guteye ibintu nk'ibyo ngibyo mama bimenya rero nibwo habaye ikibazo cyane mama bwambye bimenya mama bwambye bimenya ibyeretswe na mubyara wanjye sha ari se wenda kwanga nzagukoma yabyeretswe na mubyara wanjye niwe wabimweretse mama araza arambwira ati ibintu nabonye menya atari wowe uri muratigiza ariko mama nyine nawe mara ni atari ati nabona gatari wowe ariko nanone nkabona n'umukobwa mujya gusa uwo munsi rero bari bwo mbimubwira mubwira ukuntu byose byajemo arabyakira uwo munsi yaranyihoreye ahamagara undi munsi yumva leta ariko twabivuganaho arambwira ati mu bintu byo gushaka amafaranga ndakwizera kubyumva umwana byaye nzi neza ko badashobora kwicara badakora sibyo ariko se ubyitwara mute ndamwihorera uramwihorera kutamusobanuriye se aho ngaho niho abanyarwanda benshi bibaza rero ubyitwara mute njyewe icyo nkora nyine ni ugushaka amafaranga icyo mba ndi gukora ni ugushaka amafaranga uwo njye nashaka ntabwo nashaka kubimubwira nashaka kubimwereka abone nkiri foyibazi utandukanye n'uriya barimo baravuga kuri social media kandi kugeza iyi saha usibye kuba muza mukambona nk'iki bad beach hano mugasara mukavuga mukayogoza uhuye na mama niwe wakubwiza ukuri akubwira ati uriya muzi hariya mu muzi mwenyine njye sinanamuzi iyo akubonye atya se nk'uko wenda kubona kuri social media cyangwa uko tukubona amubona nk'undi muntu nyine muntu utandukanye kuko foibe waramuzi arahari ntaho yagiye ariko hari foibe hakaba na fofo dance hari fofo dance hari foibe hakaba na mama babu uwo fofo dance rero niwe abantu benshi bibazaho bamwe bakanamucira urubanza bagafata umwanzuro uwo fofo dance noneho ni nawe utitaye kuri ibyo bintu bari kuvuga aka kanya iyi story yose ndavugaga nayivugaga nka foibe ngaruke fofo dance ngaruke twagarutse noneho fofo dance abamucira urubanza bagucira urubanza ngira ngo ujye ubibona ubona amakomantere kuri kubitangazamakuru bitandukanye aho wagiye uca
cyangwa se nabajye bakuganiriza nabajye bakwandika inkuru uje ubona amakomantere ukuntu donc abantu bagukarashije mu kiciro runaka cy'abakobwa badashobotse cy'abakobwa umuntu atashobora kuba yagira umugore ubyakira ute mu mutima wawe wababwira iki nk'iyi story benshi ntago bari bayizi uko byakugendeke yewe kuri cyanjye nta kintu birazira comments zimbwira ko comments zose batera nta hantu zihuriye na gato na comment nabonye nkinjira muri muziki bavuga ko nabyaranye na papa ahantu bihuriye biriya bintu ugenewe naratinye no kubikubaza hari umuntu ekiragiye nyine ibimbaza ari ku mpemuki ariko aka kanya sha wambaza n'ikirenze cyo rero kuba urumva hari comment hari yarenga iyo ngira nka comment hari yarenga ko umuntu akubwira ngo abyaranye na so wenda muri wowe uzukuri na family kabiza ukuri ariko ibi ngibi byo bakuvugaho bijyanye n'ububyinnyi bwawe n'ibyo busambanye ibyo urumva nka family ntago bibirimo ntago mwa muri kumwe ntago niyo mpamvu ndi kubaza for dance ndi gushaka kukubwira ko izo comment nta kintu ziba zimbwe nta nandi zinkora cyane ko arizo nazo zinamotive kuko iyo nje nyine nkabona mwati ama comment ndazireba nkavuga ati ha yakanze ku kiganiro cyanjye ari marande bari kunyumva ndimo ndazamura akaba ari hahanda agenda gakanda follow kandi atankunda kugira ngo ajya bireba zamurizo rugutse ariko ngo follow kaka kanze agiye naye nde impamvu mvuga ibi bintu nuko ko mbizi nange hari umuntu njyaho nkamureba ariko gakandaho wende ugasanda mu following ati njya likinga video ye cyangwa si photo nkajya ngira gutya buri gihe muri aho kandi narakoze follow wakoze unfollow kagirinze ntibishoboka nyine ni gutyo ubushaka kumustalking ubirebe hari nige none ubutamufollowinga ukajya kumusachinga buri gihe kuburyo giye nko muri telefone ye usanga umuntu yasachinga ucyandikaho ngo fo ahitazaho ukabona nyine ni wa muntu ahora sachinga buri gihe ajya kumureba azamuriza urugutyo urumva rero abo ngabo bari kuma baramotiva ibyo bintu ni sawa cyane ko mu nkuru zakuvuzweho byo cyakoze ni byinshi biteye ubwoba byakomye ko byaraguca intege iyi career watangiye ubamo kurama amafaranga itumye uriho hano mu buzi muri mu hano twagusuye nk'icyo kintu cyo kuvuga ko wabyaranye na papa n'iki cyatumye udacika intege mu mutima wawe kuvuga ko wabyaranye na so umukobwa mutoya wari muto cyane ukinjira muri ibi bintu nuko wagiye uhindukanyira mwa magana ni ka kabari kagiye kaguhindura n'ubuzima ubamo fufu cyari yari gatoya ntabwo yangana gatya yari gato aza no kundeba bwa mbere yavuze mu yuse ni iki cyatumye udacika intege ibaze kuvuga ko wabyaranye na so icyo gene nabivuyeho nararize ndababara umutima wenda kumvamo ariko nko nabikubwiye mfite famille ngari dufite groupe yitwa Kaberuka family ni groupe nakubwira ni ishyira ku ruhande imyizerere yabo ikazi kakumva wowe akubwira iti nibi bintu wabigiyemo urabona ko bigiye gushakira amafaranga ntabwo tujye kubwira ngo ubihagarire ko tutagutunga ni kubyumva ariko nyine ubwo uzahura n'ibirenze ibi ngibi wowe komera nese ibyo bavuze hari ibyo wakoze utoya bazavuga rero n'ibirenze ibyo ngibyo utakoze wibitaho bima amaso ntuzabura baza ngo bakurikire ibikorwa byawe ubyihorere mara iminsi ibiri icyo gihe hari no kuri telefone aranayizimije ntayishaka aho nagarukiye rero dore aho ngeze urumva nicyo mugiye kuvuga kimpanura koko ako ndabasabiye abagucira urubanza rero fofo abagiye bakubona hari n'abakubona uyu munsi batamenye aho waturutse azi yuko hari n'ibintu ugezemo uyu mwaka hari n'abantu baba batazi aho wavuye wababwira iki hari ukuntu muri sosiyete tubamo za Afurika hari uburyo by'umwihariko mu Rwanda abantu bagucira urubanza bagafata umwanzuro ku buzima bwawe bikarangira aho navuye gute ntago nigeze mvukira mu muryango utifashije tavukiye umuryango ufashije umeze neza tubona buri kimwe dushaka ndimo nakubaza ndakubaje ngo hari abagucira urubanza umwanzuro ku buzima bwawe batazi aho wavuye batazi n'impamvu uri gukora ibyo bintu siho aho navuye yese sibira byose twavuze gute nakubwira ngo niki wabwira abantu bagucira urubanza nababwira abo ngabo batazi aho wavuye batazi impamvu uri bahubagurika bavuga ibintu batazi umuntu uhubuka si ubwo wamubwira uramureka gakomeza gahubagurika njye ku bwanjye nubwo nshobora kuvuga ati wenda kwa kundi tugira imiti muri wowe ugiramo iruhande rw'ukageramo n'urwiza nuko byumva njye kirazira sinshobora kugenda ngo njye gutera comment ntazi impamvu ibyo bintu wabishyizeho ntazi impamvu wa postinze ibyo bintu ntazi impamvu wavuze ibyo bintu ubwo rero kuza njye sinshyana ukabigezaho kuza rero ukavuga ntuzi impamvu nibyo mpamvu utayizi utaje ngo nayibaze bange kuyikubwira
kuki uri kujya guhimba ibyo none hari numva uvuga gutya akavuga ati reka reka yitubeshya byagenze gutya ayo okay wari uhari ngende kwivuga nje ndi hano ntaka tubeshye fufufa kuki uri kuza fufufa akoro baraya ntaka tubeshye waranguze cyangwa se niba nanabukora ncuruza ibyawe kuki ibintu tugomba kubigira inambara shaka gusanga muri commentaire tubonye umuntu wakuguze mind your own business naze nawe nakibazo kandi nabivuzanye niba ndi nayo uri kubyumva niba nanicuruza ntago ncuruza ibyawe wikumva ubigize ikibazo ntago nzaza kugutira ibyawe ntire cyangwa se bya family yawe umura tsacuruza ibyanjye ni fofo ninge fofo ntabwo uteganya kuzasubira mu gakiza ubundi se nakavuyemo eh nti cyikubwiye ko nakavuyemo uri kunshira urubanza oya umuntu uri mu gakiza uri kubikora oya umuntu uri mu gakiza hari ibikorwa bimuranga ibikorwa nkabihe urumva kujya gusenga bamwe mugenda mukirirwa mwishushanya ngo babasezeranira amahodoka Imyambarire gato nkubwira uburyo njye imigenzereze batse nkubwira uburyo njye nkagakiza tubona ko mu Rwanda nga wumva ko mubona eh ko mu Rwanda ako mubona urakazi se njyewe nambaye gutya mukanyura kubitana n'ufite bibiliya wambaye rumbi igera hariya uri kubyumva nange rimwe na rimwe njya nitandira manira komera hano hasa ariko barebeshemo ngo byo nange rimwe na rimwe njya nitandira ngiye aha mu kuvanga gutya ko wambaye gutya ntago bivuze ko tari mu gakeze uretse gato musobanurire uko byumva njyewe nambaye gutya kubyumva ndaje ndabikweretse ku mugaragaro kuyunguye ari wefo undaragiye ashizemo za rumbi ya cyangwa se aritandiye simbizi uraje uvuze uti uriya ni uri mu gakeze ari maranigenwa gutya ari muri bavugira umutima umushiha wa mwishe nijinyore cyangwa afite cyangwa se yigiriye mu rusengero kugira ngo yibonere umugabo bite byawe ariko cyangwa afite umutipe wari butane nimugoroba ambo ibyo navugaga bya harahirya umwana yiyambarira dera ukamubona sohotse muri hoteli hoteli bafatiramo amafoto umuyisilamu yambaye ariko aba yambaye sharia abeshya beshya abeshya beshya deraho kugira ngo ngiye magarara hanyerera ndi muri ibyo ngibyo nkundirirwa nza kwijijisha kugira ngo mbone gutya ngo wumve mere nk'ababandi gize gukaka nigire gutya bambona uko ngiye ndigira gutya kugira ngo mbone uko nguko mu gihe wewe ugize gutya kugira ngo ube wewe wanyawe kingombe ibyo bintu kwirwa nirushya koko reka nambara kenda kamaya amahoro nisiga tu make up tumaya amahoro nambara umusatsi umaya amahoro nambara inzara zimaya amahoro niturize mu gihe uri kurwana no kuvuga ati eh shake kuzayambaye neza mu gihe washyizeho uruje porugera hariya yambaye neza ariko nge sinabyambara none se babantu mwasengaraga muri epero uracyajyayo oya ndabese nago njya uteganya kuzongera doko kuba wafofo kuba wafofo je hariya erega ntago abantu bagisengera mu nsengero gusa cyane ko twamaze kumenya ko abajya mu nsengero bose se kubakijijwe hawe ndi gushaka gukina ngo ndi gushaka ndi gushaka gucira rubanza ariko nyine ibyo ngibyo bira business akabajya mu rusengero bose atari kubakijijwe rero nafata bire yanjye nkasengera mu cyumba cyanjye sibyo ugigira icyo gihe njye ngira icyo gihe none se na wa succeedinga gute utasabye utashimiye ariko ibikorwa ukora cyangwa akazi ukora abantu bagafata nk'ari akazi kabi cyane imbere y'Imana nabo bantu nyine none se sabantu nyine sabana babantu ibyo birandeba wowe komeza ucira izo manza kumuryango nshobora kugutangayo mwijuru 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 zabatanga fofo nta batanga buryo nibyo bushize nabajije manibu ndamubaza nti ntese hari amasaha runaka cyangwa se amezi runaka cyangwa aho ukeneye kubanza kujya kugira ngo uvugane niyo mana ntaho uzukuri twese rero turabizi neza none se reka nkubaze wowe cyangwa se okay wowe n'ukuri umugabo n'ubundi mwambara amastyle ameze kimwe umuntu afashe umwanya wiwe uri kubyumva akajya gusenga cyangwa se ni dukosa wowe urakosa urabyemera gukosa ndakosa cyambe nuko wemera kukosa ukagira igihe cyo gusaba imbabazi gushimira ibyo wahawe no gushimira ibyo uzahabwa ubwo rero icyo gihe cyanjye niba njya nkifata wowe ukiri muri aho ngaho ngo da ngari mara benshi ngari muri ayo ngaho tayari ubwo imeruka irabaye ndinjira barakujyanye wowe boom njyewe ntabwo nakubagenda nyigira nkavuga ni mana nakosheje aho nakosheje hose naha ngaha aho nakosheje musabye imbabazi ibyo wampaye ndabigushimiye ngushimiye n'ibyo ugiye kumpereza yego icyo gihe cyanjye ari igimeruka izaba ari cyo narindimo rero sasa wowe uri kwandika comment kwa saburi kuzamura izuru
ukamutanga mu ijuru. Eh, nabyumvise ariko no twa tubona abantu mu mafilime cyangwa se nk'ibindi bibafafa bakora byo kubyina ukamufataho umwanzuro disi. Ukavuga uti uyu muntu yarananiranye, uyu muntu ariko akazi yabakora kose dukwiye twebwe gushyiramo distance tukamurekera Imana ye. Kuko buri wese afite Imana bavugana. Ye asenga bwira ibye ashobora no gusanga yaratubeshye bira bintu ntabyo akora. Ndikuza kubeshya hano. Ee ushobora gusanga natwi. Nava hano nkahita nsaba Imana imbaraga nkibwira mvuye kubeshya. Mvuye kubabeshya mu kiganiro. None se uraho ngaho kure urimo urandika uti fofo warananiranye. Hano hari undi wandika ngo ushatse ngo waza ukagarukira Yesu Imana ikiranuka. Wagumye aho hantu uri. Ukiberaho neza sibyo ukagumana n'uwo Yesu wawe ukareka gutesha kujya kucira imanza utazi ko nanjye mfite aho mvuganira nawe bitazarangira nkusize mukozi w'ima ibaza papa natanga badiya kwa ni mwijuru singaho ndimo ndabivugira uwumva mbesha nashyira ukomenti tuvugisha ukora protocol urarahira ko abantu hatarimo nzatanga birashoboka Bareke Imana ikora akazi kayo. Mureke gukora akazi k'Imana ntiya umva. Eh? Mureke gushyanuka. Genda ujye kurwana n'umuzigo wawe. Ibaze mu ijuru dusanze hibere yo bafofona ba Shadibu. Yo tayari ahubwo uriya tuzagenda dufatanya. Tugasanga we na Shadibu muri yo. Kenyuma tuzagenda dufatanya. Umuntu akaba yaranze gutwika ku isi. Waranze gu. Ugasanga ni Shadibu urafofa bicaye. Ambo akaguru ko kandi aha nabyumvise fofo dansa kuri Instagram yitwa fofo utudoma utu underscore twinshi ntungahe dutanu dansa arebyiri zihera turaza kumukinira ariko ubundi nayifite aba followers benshi abariyo murebera nako wabona bahise babagura ubushize nagiye ndavuze nga underscore eshanu undahita ashyiraho ubundi butanu nabwo ariko bwa bundi bwo hagati ubwo sibwo ni tumwe two hasi kuko nta wundi wakora isa nk'iyo ni fofo utwo hasi dutanu turaza kuhipininga kugira ngo byorohere ni ukubeshya n'ubushize n'uwabishyize ya ubushize nashyizeho filime ya Asia ntubyibuka uno musi urabyibuka umukristo ubyibuka ndabyibuka cyakoze ayo n'ubeshya ngiye ntago mbi nashyize n'amafoto yanjye yamavuba n'amafoto yawe dore uriya musore muto mutahita yago reka dusoze dushimire fofo dushimire ari ikiganiro dushimire Asia waguhaye akazi n'abandi bagomba kuguha akazi fofo ari tayari gukorera amafaranga mwabyumvise bitangiye kuva kera nubwo yagize ikibazo agaterwa indakiri ariko se abantu ba publique ko batari kumamagara cyangwa nyabo bazi kubona yivuyemo utubari ntago ababyinyi bari kugira abantu bo muri ntuze gusaba abandi baza mukabyinana muri kumwe online na privé menya bazi ko nabivuyemo prevent public na cyazi prevent ngena rabitinye prevent rabitinye nkurikije ko nabidusobanura ariko uzaza kundya public ni bantu mira bakaza public ho naza naza kuri ukora amafishe nze dutwike ariko muri private ngewe nawe gusa nabyo birenzere gasabe ariko bazi gukora umugore wambaye ubusa arimo arakubyinira oya nukuri ntabi babirenze None se ibintu si by'Rwanda nuko hano ho mu Rwanda bitari byagera ariko hari utubari bakora bagashyiramo ama VVIP ubyumva iri ibintu mujye mubigira prive rero nako kuko njye hari ya bidahari ngwino VVIP wanyu VVIP apana asigaye hose yego reka dushimire fufu akabazo ka nyuma n'icyo ubuzima bwakwigishije kurwana nyine kutava ku izima guhatana mpaka guhatana mpaka byanga uhatana byemera uzamuka wongera uhatana ugwa ukamba kamba wongera uzamuka ukomeza wiruka fofo wakoze cyane bonne chance imana iragukunda uzasubire mu gakiza kandi wongere wambare bya bindi bigera hasi nabyo ntacyo bwira abantu bawe bafite utubari ba mamagare n'amahoteli cya kujya kubatwikira menya bazi ko ibintu ntabizi mu mamagare nze mbereke fofo wakoze cyane yego nawe wakoze sabe